Turi saa kumi n'imwe n'iminota cumi n'itanu aho tugeze kuri Camp Kigali ngira ngo muri kubibona ubwo byifashe ni umuhango wo gusezera kuri Yvan Buravan ijoro rya nyuma aho agiye kuba ataramirwa na bamwe mu bahanzi batandukanye muhango muraza gukurikira live ku mbuga nkoranyambaga za Yvan Buravan by'umwihariko ariko natwe tugakomeza kubagezaho update yuko biraza kuba byifashe ngira ngo nkuko rero byabyitezwe ko ku isaha 11 aribwo abantu batangira kwinjira muri kubibona ko gahunda n'ubundi yatangiye ijyanye no kwinjiza abantu ngira ngo muri kugenda mubibona ko abantu bagerageje bamwe na bamwe kubahiriza dressing code abandi bo bashobora kuba batamenya amakuru ariko urabona ko bamwe babashije kubisobanukirwa byari byavuzwe ko nta muntu ugomba kuza yambaye imyenda y'imikara kubera ko izambarwa ku munsi w'ejo ku munsi wo kumuherekeza cyangwa se ku munsi wo kumushyingura uyu munsi rero byari byateguwe ko abaza kuza hano Camp Kigali bagomba kuza bambaye umwenda usa hasi no hejuru ariko utari umukara byarangiye rero bamwe batabashije kumenya amakuru mu bigaragara ariko ntibyatuma badatabara bidatuma badaherekeza inshuti yabo uwo bakunze hano hari abantu b'ingeri zose yaba abafana yaba inshuti yaba umuryango yaba abahanzi bagenzi ba Yvan Buravan yaba n'abandi bose batandukanye ba mu gisata cy'imyidagaduro barimo abasineyaste abanyamakuru n'aba managers ndetse n'abandi batandukanye ngira ngo muri kugenda mubibona uko byifashe uko abantu bari kugenda banyuranyuranamo bashakisha uburyo bakwinjira yaba abo ngabo nyine nagiye mvuga mu ngeri zitandukanye ndetse ni nako band ziteganyijwe ku munsi nyirizina cyangwa se band abantu bagomba kwambara uyu munsi niko zigomba kuba zimeze ni ukuvuga ngo umunyamakuru afite bande ye kimwe n'undi muntu ubarizwa mu gisata cy'imyidagaduro umuturage usanzwe cyangwa se umufana wa Yvan Buravan afite bande ndetse n'umunyamuryango wa hafi nawe akagira bande yambaye ku kuboko ngira ngo muri kugenda mubibona uko byifashe ni igitaramo kigiye kuba bikaba biteganyijwe ko Israel Mbonyi aza gutarama ndetse andi umuntu inshuti magara ya hafi yabanye na Yvan Buravan uwitwa Ruti Joel uwitwa Peace Jolis Ivry ari nawe yaririmbye mu bukwe bwe mbere yuko cyangwa se ubwo yaherukaga mu ruhame uyu nawe akaba ari mu baza gutarama Prosper Nkomezi nawe ari mu baza kuza gutarama kuri uyu munsi abo bose rero nabaza kuba batarama mu rwego rwo guha icyubahiro Yvan Buravan ngira ngo rero ibindi byose uko bigiye kugenda murakomeza kugenda mumenya update uko byifashe mu buryo turi bugende natwe tubibagezaho uko turi bushobozwe dore ko kugeza ubu ngubu ibitangazamakuru bihari byemewe ari KC2 ndetse na igihe abandi nabo baragenda bakavaringa mu bundi buryo butandukanye ariko mushobora gukurikira uyu muhango live kuri social media za Yvan Buravan zose by'umwihariko YouTube channel ye ya Yvan Buravan so rero ibindi ni ibyo tugiye gukomeza tubereka situation uko imeze uko abantu bari kugenda binjira uko bihagaze umwuka uhari abantu uko bameze muri rusange murakomeza kugenda mukurikira akantu kukanda abahanzi bukereye baje gufata mu muryango mu mugongo uyu muryango ngira ngo uretse abahanzi kandi n'abandi bantu benshi bo mu gisata cy'imyidagaduro hano barahari nibyo tugiye gutarama nk'uko Yvan Buravan yabyifuje niko yabisabye yasabye ko yazataramirwa ngo rero byubahirijwe cyangwa se ibyifuje igiye gushyirwa mu bikorwa hano Camp Kigali iyi tente ya Camp Kigali Yvan Buravan utuvuyemo ayifitemo amateka akomeye cyane dore ko
umwe mu bahanzi nyarwanda babashije kuyuzuza ubwo yamurikaga album ye The Love Lab kugira ngo na album itazibagirana mu mateka y'umuziki nyarwanda by'umwihariko wa R&B dore ko ubwo yayimurikaga yaje kuba yuzuza iyi tente ibitarakorwa n'undi muhanzi kugeza ubu so rero reka tumuherekeze mu cyubahiro ibindi uko byifashe mu gihe gukomeza mukurikirana mu mashusho uri kubona hano